Abasirikare ba FDLR boherejwe mu Rwanda. Aba basirikare bafashwe n'ingabo za M23 ubwo bari bahanganye mu ntambara yabahuzaga, ubwo izi ngabo za FDLR zari ziyunze na FARDC bikayunga n'abarundi ndetse na Wazalendo mu kurwana n'uyu mutwe wa M23. N'ubu rero uyu munsi wa none zimwe mu ngabo zafashwe ndetse zigafatwa wa mateka niko navuga, nibwo zashyikirijwe u Rwanda zigezwa hariya i Rubavu, ndetse ingabo z'u Rwanda zijya kubakira, ndetse ibitangazamakuru byinshi bitandukanye kuva muri Kongo ndetse n'ibyo mu Rwanda byari bihari biri gufata amashusho, amavideo menshi mwagiye muyabona. Izi ngabo zaje ni Generali Gakwerere ndetse n'abandi basirikare 12 bari kumwe bafashwe n'uyu mutwe wa M23, ndetse tukaba harimo n'abandi bamajoro, abakapiteni n'abandi badafite amapeti bafashwe bagashyikirizwa ingabo z'u Rwanda kugira ngo bakurikiranwe ndetse babashe kugira bimwe babazwa. Abo bafite ibyaha basize bakoze mu Rwanda bakurikiranwe babe bahanwa, abandi nabo badafite ibyo bashinjwa nabo bajyanwe mu bigo ngororamuco kugira ngo bongere gusubizwa mu buzima busanzwe, cyangwa se bahabwe izindi discipline niba ari n'abasubira mu gisirikare babe bakijyamo, cyangwa cyane cyane cy'u Rwanda, cyane cyane kuri abo ngabo badafite icyo bashinjwa. Twavuga ko rero iki ni igikorwa kibaye gitunguranye, ariko gikorwa mu by'ukuri kigaragaza ko cyakereka isi ko n'ubundi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ingabo za FDLR ziriyo kandi ziri ari ku bwinshi. Hari abizibwira ko hariyo ingabo zifite imyaka myinshi cyangwa se zikuze zidafite wenda icyo zakora, zidafite imbaraga, ariko twabonye ko harimo n'abakiri batoya bakiri mu myaka mikeya bashobora kuba barwana, ndetse benshi bagiye bavuga naho bagiye barwana. Aba basirikare bose baje bambaye impuzangano za FARDC, kuvuga ngo imyambaro y'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho baje bambaye iyo myambaro, cyane cyane uwitwa Generali Gakwerere niwe wari ubayoboye ari imbere yambaye rinete z'umukara n'imyambaro y'igisirikare cya Kongo, ubona ko afite isoni nyinshi n'ikimwaro afite rwose, ndetse atabasha kureba hejuru areba hasi kubera isoni n'ibyo aba yaragiye akora muri rusange, akorera abanyarwanda bene wabo, barasaho ibisasu, ndetse kuko aba ari mu basirikare bakomeye, ari namwe mu batanga amategeko. Bivugwa ko nyine ashobora kuba ari n'umwe mu bantu baba bashyira umugambi mubisha wo gutera u Rwanda mu babo bakiri batoya, muri abo bagenda binjiza mu gisirikare. Bakimara rero gushyikirizwa ingabo z'u Rwanda, ingabo z'u Rwanda nazo zatangarije itangazamakuru ko iki ari musiga cyuko FDLR iri hariya kandi iri gukora ibikorwa bibi, kandi itangaza ko nyine abo ngabo bakurikiranyweho ibyaha bagomba kubibazwa, bakaba bakurikiranwa, abandi nyine badafite icyo bashinjwa bakaba bajyanwa mu bigo ngororamuco. Abashinjwa kuba wenda baragize uruhare mu iterwa ry'ibisasu byatewe mu Rwanda mu minsi yashize, bigaterwa Rubavu bikagira abantu bihitana, baze kubibazwa ndetse babe banabiryozwa. Akomeza avuga ko kandi icyaha cya jenoside ari icyaha kidasaza, uwagikoze wese aho yaba ari hose igihe runaka kizagera afatwe kandi akurikiranwe, abazwe ibyaha yakoze ndetse n'amahano yasize akoreye u Rwanda muri rusange. Avuga ko ababishoboye bari muri FDLR babishaka bataha ku mahoro ndetse ku neza, abihana bakihana, bagira ibyo bakurikiranwa bakabikurikiranwa, ndetse bakabazwa nimba ari ibyaha bashinjwa bagahanwa, bakaba barangiza ibihano byabo bakagaruka mu buzima busanzwe, bakabana n'abantu mu mahoro, kuko ibyo batekereza ko biri mu Rwanda si byo. Ahubwo mu Rwanda hari amahoro, hari umutekano, kandi uwifuza wese kuba yawubangamira ntabwo bizamworohera, ahubwo bizamugora, kuko u Rwanda rutekanye kandi rurinzwe ku buryo bwuzuye. Mbashime rero bakunzi ba Mia Boss TV ko mukomeze kubana natwe. Amakuru nk'uko twabibijeje tugomba kujya tuyabagezaho uko asohotse, ukaje n'aya ngaya rero yaje nonaha. Ntago turakomeza gukurikirana inkuru neza, tuze kuyibakorera neza byimbitse. Kora subscribe, ukore share, ukore comment kugira ngo tujye duhora turi kumwe mu biganiro byose tubagezaho.